Yesu ashimwe. Amina. Turabasuhuje mwese abadukurikiye. Tubifurije umunsi mwiza, umugoroba mwiza bitewe naho muri cyangwa se igitondo cyiza. Uyu munsi ni umunsi ukomeye cyane. Ni umunsi tugiye kwibuka ibintu bitandukanye. Twavugaho cyane cyane tuvuga ku rupfu rwa Yesu, kuko Yesu yapfuye bamubambye ariko wa gatanu mu saa 9 niho yapfuye. Uyu munsi turi ku wa gatanu. Ni umunsi abakristo cyangwa se abantu bose bemera Imana mu izina rya Yesu, ni umunsi duha agaciro cyane cyane kuko iyo Yesu adapfa ntabwo tuba twishimye uyu munsi. Nubwo turi mu kwibuka urupfu rwe ariko turishimye kandi turamushima Yesu wacu kuko yakoze umurimo ukomeye akaducungura. Ibyo byabereye ku musaraba i Golgotha kuri uyu munsi wa gatanu. Niyo mpamvu twafashe iyi gahunda. Muzi yuko muri iki gihe nta nsengero zifunguwe. Turi kuvuga ijambo ry'Imana dutekereza ko abashobora kutwumva hirya no hino bishobora kubafasha, kuko nta buryo bwinshi buhagije buhari bundi uretse gukoresha uburyo bwa social media, kuko mu nsengero ntabwo abantu bakijyamo kubera ko zahagaritswe cyangwa se zafunzwe kubera iki cyorezo turi gucamo muri iyi minsi ku isi yose. Ikindi nanone bikaba bihuranye n'igihe cyo kwibuka amahano yabaye ku Banyarwanda. Uyu munsi twaba twibuka nyine abahuye n'ayo mahano bose, kugira ngo bihangane, turabihanganisha kandi tubabwira yuko nubwo ibyo byabayeho ariko imbere yacu ni heza, kuko Yesu yateguye aho tuzaba iteka ryose mu ijuru abamwemeye. Niyo mpamvu tudakwiye gucika intege, ahubwo dukwiye gukomera tukihangana, kuko ntabwo tuzahora tubabaye, hari igihe tuzanezerwa kandi by'iteka ryose. Ikindi coronavirus ni icyorezo abantu bose, nta muntu utazi iryo jambo, kibasiye isi kandi kiri gutera ibibazo byinshi. Hari abari gupfa, hari abamaze kwandura, hari n'abandi bazima ariko nabo bafite ubwoba. Turihanganisha abantu bose kugira ngo bihangane, tumenye yuko no mu bikomeye nk'ibyo Imana yacu ntaheba yagiye, kandi turasaba Imana kugira ngo ikize abamaze gufatwa, kandi abazima Imana ibarinde be kwandura. Abagize ibyago bihangane, imbere yacu ni heza. Kandi ikindi twizeye rwose tudashidikanya ko Imana izatanga umuti kuri iki kibazo, haboneka umuti, haboneka urukingo, haboneka ubundi butabazi Imana yakoresha. Ibyo ari byo byose abasenga Imana tuzi ko hari igisubizo Imana izaha isi mu gihe kiri imbere. Ikindi ntitwabura nawe kwihanganisha no gukomeza abashonje, kuko abantu benshi bari mu ngo, ntago bemerewe kujya hanze. Guma mu rugo iri hose ku isi, kandi mu by'ukuri twatewe dutunguwe. Abari bafite akazi ntibakajyaho, abatungwaga nuko bagize icyo bakora uwo munsi bagatungwa n'icyo bakoreye uwo munsi ntaho bafite bajya. Urumva ko hari ikibazo cy'inzara byanze bikunze. Ubwo turasaba kugira ngo abantu bihangane, kandi abafite icyo bafashisha abandi bagenzi babo, abaturanyi babo, babafashe. Abari hanze mu mahanga bafite uburyo bagerageze gufasha abantu cyane cyane muri Afurika mu miryango yabo, ndetse n'abandi muri rusange. Dufatanye twese turebe ukuntu twafasha isi, twafasha abantu bashonje,
kugira ngo babone cyo kurya. Nanone kandi twabara kuvuga ku ndwara zisanzwe ko nazo zakomeje kubaho, ntabwo icyorezo cyavanyeho indwara zindi, n'abarwaye mu bundi buryo busanzwe bw'indwara zisanzwe zimenyerewe nabo bihangana. Muri rusange dufite Imana bene data, dufite Imana ifite igisubizo kuri buri kibazo. Ntimucike intege, ntimwihebe, kuko tuzi yuko Imana yacu iri hafi gutabara kandi izabikora mu izina rya Yesu. Rero tugiye gusenga Imana mbere yo gutangira kumva ijambo ry'Imana. Reka nsabe umukozi w'Imana madamu dufatanije muri gahunda y'ivugabutumwa kugira ngo asenge Imana, hanyuma tubone gutangira kumva ijambo ry'Imana. Gusenga mu izina rya Yesu. Mwami Imana yacu turagushimye kubera ko igihe cyose tugomba kugushima. Uri Imana yo gushimwa, uri Imana ibereye amashimwe, uri Imana idahinduka, uri Imana idatungurwa. Nubwo turi guca mu bikomeye ariko uri Imana. Uri Imana kandi uradukunda, uri Imana natwe dukunda kuko twagiye tubona kugira neza kwawe, twagiye tubona imbaraga zawe kandi twagiye tubona imbabazi zawe. Uyu mwanya rero Mwami tuje kuvuga ku ijambo ryawe, ni umwanya mwiza. Uyu munsi wo kuwa gatanu ni umunsi twibukaho urupfu rwawe Yesu, kandi urupfu rwawe turuha agaciro kuko warapfuye tubona ubugingo, warababaye igorogota twebwe turababarirwa. Mana wemeye gukorwa n'isoni kugira ngo twebwe tugire agaciro. Warakoze Yesu. Uyu munsi nubwo byari bikomeye ariko nibwo habonetse insinzi. Ubu rero turi kunezererwa insinzi twaboneye ku musaraba igorogota. Mana twibuka urupfu rwawe, kandi nk'uko umukozi wawe yabivuze twibuka n'ibindi byose byugarije isi mu gihe cya none. Mana tukwiringira nk'umutabazi, Mana tukwiringira ko udukunda. Tugiye rero kuvuga ku ijambo ryawe Mana, turinyize kugira ngo ubanze utweze, tubabarire ibyaha byacu, amaraso yawe dutunganye Mana, kugira ngo twinjire mu ijambo ryawe twejejwe nawe, kubera ko ijambo ryawe rirera. Nuko rero tumara kutweza rero uzubane natwe muri iki cyicaro, aba ari wowe uvuga Mana, twebwe tukubere ibikoresho nk'uko wadutoranije, wowe uvuge Mana icyo ushaka kubwira isi, kandi isi yumve ihumurijwe. Urakoze rero, ngaho tuguhaye umwanya wa mbere, ngwino uganze kandi utegeke, reka ugaragare nk'Imana, twebwe duce bugufi, wowe icyubahiro kibi cyawe, byose tubisabye mu izina rya Yesu. Amen. Imana gwimigisha. Amen. Gusenga. Ndacyagukoresha cyangwa se nanone Imana iracyadukoresha twembi ubwo. Ndagira ngo usome twifuje yuko dusomerwa ijambo ry'Imana, kuko muri iki gihe abantu batabona umwanya cyangwa se badafite uburyo bwo kujya mu nsengero ngo basenge. Ntekereza ko abantu bakeneye kumva ijambo ry'Imana. Ntabwo turi busome byinshi cyane, ariko turagerageza gusoma muri rusange ibijyanye n'urupfu rwa Yesu, kugira ngo twibukiranye muri rusange uko byagenze. Noneho nubwo umuntu atabashije kujya mu rusengero, ariko duse nk'ababagiyeho ku wa kane, duse nk'ababagiyeho ku wa gatanu, duse nk'ababagiyeho ku wa gatandatu, noneho duse nk'abari mu rusengero. Dushyire mu gihe gitoya ibyari gukorwa mu minsi yenda nk'itatu, ariko ntabwo turi butinde. Turasoma Luka 23 guhera 33 kugeza 49. Gusoma reka dusome mu izina rya Yesu. Ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Luka igice cya 23. Reka duhere ku murongo wa 33. Umutwe w'amagambo wa mbere haranditse ngo babamba Yesu bamushinyagurira. Nuko bagera ahitwa inyabihanga, bamubambanaho nabo bagome, umwe iburyo bwe n'undi ibumoso. Yesu aravuga ati, Data ubababarire uko batazi icyo bakora. Bagabana imyenda ye barayifindira. Abantu barahagarara bareba. Abatware nabo baramukoba cyane bati, yakijije abandi, ngaho nawe niyikize niba ari we Kristo watoranijwe n'Imana. Abasirikare nabo baramushinyagurira, bamwegereye bamuha inzoga isharira bati, niba uri umwami w'Abayuda ikize. Hejuru ye hari urwandiko rwanditswe ngo uyu ni umwami w'Abayuda. Umutwe wa kabiri, umugome umwe yihana. Umwe muri abo bagome
babambwe aramutuka ati si wowe Kristo, ngaho ikize natwe udukize. Ariko uwa kabiri amusubiza amucyaha ati no kubaha Imana ntuyubaha, uri mu rubanza rumwe n'urwe. We twebweho duhowe ukuri, tukaba twituwe ibihwanye n'ibyo twakoze, ariko uyu nta kibi yakoze. Nuko abwira Yesu ati mwami, uzanyibuke ubwo uzazira mu bwami bwawe. Aramusubiza ati ndakubwira ukuri yuko uyu munsi turi bubane muri paradiso. Undi mutwe, urupfu rwa Yesu. Nuko isaha zibaye nk'esheshatu, haza ubwira kabiri mu gihugu cyose kugeza ku isaha ya 9. Izuba ntiryava, umwenda ukingiriza hera cyane w'urusengero utabukamo kabiri. Yesu avuga ijwi rirenga ati Data, mu maboko yawe niho nshyize ubugingo bwanjye. Amaze kuvuga atyo umwuka urahera. Nuko umutware w'abasirikare abonye ibibaye ahimbaza Imana ati nukuri uyu muntu yari umukiranutsi. Inteko y'abantu bari bateraniye aho kurebera babonye ibibaye basubirayo bikubita mu bituza. N'inshuti ze zose z'abagore bavanye i Galilaya bari bahagaze kure bareba. Twakira ijambo ry'Imana. Amen, amen. Urakoze cyane gusoma. Dusomeye neza cyane ijambo ry'Imana. Amen. Okay, tugiye kuvuga kuri aya magambo ariko mu ncamake, ariko dukomoza ahantu hamwe na hamwe kugira ngo turebe ukuntu byagenze muri rusange, mu rupfu rwa Yesu uko byagenze muri rusange. Ahangaha nkuko badusomeye turabona yonyine ko Yesu yabambwe, ariko byari byabanje kunyura ku bayobozi. Hari witwa Pilato, hari witwa Herode. Aba bayobozi kavuge kuri Pilato ku murongo wa 14 ntabwo badusomeye, ariko nifuje ko nahavugaho. Aho Pilato yavuze ngo nyamara nta cyaha mbonye, ati nta cyaha mbonye. Aya magambo numvise ari amagambo navugaho kuko Pilato yari guverineri cyangwa se yari umuyobozi, yari guverineri w'umuromani, yarakomeye cyane, afite ubutwari n'ubushobozi, afite kuba yakiza umuntu no kuba yanamwica. Noneho ahangaha impamvu nshatse kubivugaho n'ukuntu amaze kubaza Yesu ibibazo bitandukanye, kandi amaze no kumva ibyo abantu bari mu kuvuga, we nk'umwanzuro we yavuze ko nta cyaha abonye kuri Yesu. Nawe muyivura ayo magambo y'umuntu ufite ubushobozi, ufite ubutwari, ufite imbaraga zihagije zo kuba yakiza umuntu, kandi umeze nk'umucamanza, kuko Pilato yari hejuru y'abacamanza bari mu butegetsi bwe, niko navuga. Yari afite ijambo rya nyuma ku kibazo icyo cyo cyose mu buyobozi bwe. Ariko ikintu cyantangaje nukuntu yavuze ngo nyamara nta cyaha mbonye kuri Yesu, yarangiza akamutanga ngo bamwice. Ibi birerekana amakosa akorwa n'abayobozi, cyane cyane abayobozi bakomeye, abayobozi bo hejuru, baba bafite uburyo bashyira ibintu mu buryo, cyane cyane igihe bamenye ukuri kw'ibintu, ariko bagakora bakurikije inyungu zabo. Kuko Pilato yatinye gutakaza umwanya we, kuko yarazi ko nibigera kwa Emperor Augusto bishobora kumuviramo ikibazo. Noneho ahitamo gutanga Yesu, kandi amutanga amaze kuvuga ko Yesu ari innocent, ko Yesu nta cyaha amubonyeho. Iryo ni kosa rikomeye cyane. Abacamanza mu nyumva, abantu b'abayobozi bakomeye mu nyumva, mujye mugerageza gukurikiza ukuri kw'ibintu. Niba umuntu ubonye ko ari innocent, niba ubonye umuntu ko nta cyaha afite,
ntabwo ugomba kumufunga, ntugomba kumwica cyangwa kumwicisha kuko ubonye nyine ko ari innocent, ko nta cyaha afite. Ni byiza rero ko abantu b'abayobozi cyangwa abacamanza bakwiye kwirinda kugwa mu mutego Pilato yaguyemo wo gukondana umuntu kandi ubwabo babona ko nta cyaha afite. Iri ni ikosa rikomeye abantu bakwiye kwirinda. Ndibwira ko nubwo tuvuga ku rupfu rwa Yesu ariko hari amakosa tugenda tubona nk'aya ngaya akwiye kwirindwa kugira ngo tugire amahoro muri iyi si, tugire amahoro mu bihugu tubamo, dukurikize ubutabera nyine nk'uko bimeze. Niba umuntu nta cyaha afite nyine nta cyaha afite, murekure. Niba ubona nta cyaha wimwicisha, niba ubona nta cyaha kuko nyine nta cyaha ubonye afite. Ntugomba kugendera ku magambo y'abantu no ku marangamutima y'abantu mu gihe ubona ukuri kw'ibintu ko umuntu nta cyaha afite. Uwo muntu ntabwo akwiye kwicwa, nta nubwo akwiye gufungwa. Ku 34 naho nabonye hari amagambo navugaho ubwo abantu bari basaze bari kuvuga rwose ngo Yesu nabambwe, abandi bishimiye nyine ko abambwe. Yesu abakomantateri ba Bibiliya bavuga ko bamwe bavuga ko ngo Data wa twese yarebye aba bantu areba ukuntu Yesu amanitse ku giti, areba ukuntu Yesu ari gusafiringa ari kubabazwa cyane. Data wa twese areba ukuntu Yesu amaraso yari gutonyanga, areba ukuntu amerewe, ukuntu bamuteye imisumari mu biganza, ukuntu bamuteye imisumari ku birenge, areba ukuntu bamuteye icumu mu rubavu, areba ukuntu abantu bamusuzuguye, areba ukuntu abantu bamwambitse ubusa. Bamwe bavuga ko ndetse n'urubindo ngo ntarwo buryo, kuko ubundi umusaraba bivuga ibintu bibiri, bivuga kubabazwa no gukorwa n'isoni. Nuvuga ngo byombi byarakorwa kugira ngo bibe intangarugero n'abandi bose batinye, inkozi z'ibibi zitinye, abicanaga batinye kwica, bakoraga ibyaha bikomeye barinde gukora ibyaha bikomeye kubera ko bagomba gutinya umusaraba, kuko umusaraba kujyaho byari ishyano. Wagomba kubabazwa bikomeye kuko bagushyiraga ku musaraba, ntibarakwica naho kanya ukamara igihe kirekire uri kubabarira ku musaraba ukaza gupfa nyuma. Hari nabo bavuga ko ngo bacanaga hasi hamwe na hamwe kugira ngo umwotsi uzamuke noneho we tufe, cyangwa se uzibiranye umuntu ye guhumeka, ariko bikenda gahoro gahoro kugeza umuntu apfuye. Noneho Yesu wewe nta mwotsi ntago bacanye hasi, ariko bamushyize ku musaraba ku buryo yamazeho igihe, kubwo era saa 6 kugera saa 9, urumva n'amasaha 3 ari kubabazwa. Ubwo rero nuvuga ngo hari n'ibintu bibiri, harimo kumubabaza ku mubiri, bakamubabaza rwose, hakabamo nanone kumukoza isoni. N'iriya kariso bavuga ko nta kariso ngo yari yambaye, niko abakomantateri bamwe cyangwa asobanura Bibiliya bavuga ko nta n'urubindo bamurekeye kugira ngo bamukoze isoni nyine, donc ku buryo bwuzuye. Ubwo Data wa twese arebye ibyo bintu byose, Data wa twese ngo yifuje ko yumvise yatsemba abantu bose bari aho ngaho, bose. Noneho Yesu arebye Data wa twese, asanga Data wa twese yarakaye, nibwo yambwira ngo Data ngo ubabarire kuko batazi icyo bakora. Amen. Numva ko Yesu ari no ku musaraba yatanze imbabazi. Yesu warakoze. None hanga turigiramo gutanga imbabazi bene Data. Hari abantu baduhemukiye rwose, nta twabatwaye. Hari abantu baduhemukiye, hari n'abantu yenda twagiriye neza ntibabiha agaciro, nabyo birababaza. Hari ibintu byababaza umuntu, ariko muri Pasika cyangwa se mu rupfu rwa Yesu twigiremo gutanga imbabazi, kuko gutanga imbabazi ntabwo utanga utababaye, ubabaye. Noneho ukemera kubabazwa mu mwanya wa wundi wakubabaje, ukamubabarira. Donc ukababarira mu mwanya we, nicyo bisobanura. Donc umubabaro we ukawugira uwawe, ukemera donc ukababara, ariko ukamubohora we. Nuvuga n'umuntu ushobora guha imbabazi we atanaze gusabye, yewe ukazimuha. Donc mutanga imbabazi bene Data. Yesu atanze imbabazi ari ku musaraba, namwe mwebwe gutanga imbabazi nta musaraba muriho, mutanga imbabazi nibura uko mumeze gutyo, kugira ngo dufate urugero rwiza rwa Yesu rwo gutanga imbabazi. Yego. Gutanga imbabazi nako ni isomo dukwiye kwigira muri urupfu rwa Yesu. Gutanga imbabazi buro Yesu atanga imbabazi ari ku musaraba, yarabikoze.
hanyuma 44 na 45 ni mirongo ndi kuvuga habaye ubwira kabiri aho ngaho, hanyuma umwenda ukingije hera cyane urusengero utabukamo kabiri. Ubwira kabiri abasobanura none bavuga yuko ibyaha by'abantu bo kwisi yose byaragiye byirunda hariya ku musozi hari Nyabihanga, kuko Yesu yagiye guhanirwa ibyaha by'abantu bose bo kwisi, ariko noneho bikagira akamaro kubamwemeye. Ariko buri wese kuko ngo yireherejeho ngo amahanga yose, buri wese afite uburenganzira bwo kuba yababarirwa, icyangwa no kugenda kugera ku musaraba wa Yesu ukababarirwa. Buriya Yesu amaze kwemera ko ibyaha byose abihanirwa, ngo abasobanurira bavuga ko habaye ubwira kabiri kugira mbese bisobanura ko ibyaha byose byari byirunze kuri uriya musozi harijima. Umwenda rero ukingije hera cyane urusengero utabukamo kabiri, yerekana yuko umuntu noneho uwo ari we wese unyuze kuri Yesu ushobora kwinjira hera cyane, ushobora kuvugana n'Imana mu izina rya Yesu, ntabwo ukeneye umutambyi ukugirayo. Ubu ngubu umwenda wageze gute watabutsemo kabiri, tubasha gutambuka. Hari nta muntu wageraga mbere yo gutabuka, keretse umutambyi mukuru gusa wajyagamo rimwe mu mwaka, nabwo akagenda yiyejeje. Iyo yajyaga yatiyejeje nabwo nawe yagogayo. 46 Yesu ngavuga ijwi rirenga arapfa. Yesu isaha nyine yarageze, igihe cyari kigeze, Yesu avuga ijwi rirenga arapfa, ariko apfa amaze kuvuga ko byose birangiye, ko akemuye ikibazo cy'isi, ahasigaye n'ahawe nanjye mwene data, kugira ngo tubone agakiza k'Imana. Niba waramaze kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza, Imana ishimwe cyane. Ariko niba utaramwakira, mwakire nonaha, uvuge ngo umwami Yesu ndakwizeye nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwanjye. Umusabe imbabazi z'ibyaha byawe byose, araguha imbabazi kandi uhinduka umwana w'Imana. Habaye igitangaza cyo ku musaraba Yesu amaze gupfa. Hari umusirikare, umutware w'abasirikari wari aho ngaho, ntekereza ko ari nawe umuteye icumu mu rubavu, ngo yari afite ijisho ritabonaga, noneho ateye Yesu icumu mu rubavu, amazi n'amaraso bivuye mu rubavu rwa Yesu, hatewe icumu biguye mu jisho ry'uwo musirikari, ahita ahumuka. Ijisho rirareba. Ahita ahumuka avuga ati ati burya wa muntu yari umwana w'Imana, ati wa muntu ari umwana w'Imana, yari umukiranutsi. Byerekana yuko uwo musirikare nawe hari ikintu cyahindutse, yabonye ko wa muntu bari kugira nawe burya adasanzwe, yaravuze ati uyu ni umukiranutsi, ni umwana w'Imana. Nta ibikurikiraho ntabwo nabyinjiramo, ariko hari isomo yavanye aha hantu. We yahise ahamya ko Yesu ari umwana w'Imana, abihamya aho ngaho ibitangaza byamubayeho, urumva kugira ngo ijisho ribone ritabonaga, kuri we byabaye ikintu kandi ubwo ni igitangaza gikomeye. Ni uvuga ngo Yesu no mu rupfu rwe habaye ibitangaza, no mu gupfa kwe yakijije abantu, no mu rupfu rwe uwamugiriye nabi amuteye icumu nawe yagiriwe ubuntu bwo kubona atabonaga. Hanyuma 50 na 54 ngo Yosefu w'umunyarimateya ajya gusaba nyine umurambo wa Yesu, arawubambura, afata intumbi ya Yesu arayihamba. Ariko Yesu afite inshuti. Mu by'ukuri abantu tuvuga yenda twihuta, ariko nk'uyu muntu nawe, uyu muntu twavuga ko nawe afite agaciro gakomeye. Ndibaye ko Yesu yareba ngo Yosefu nyine mu bantu b'abagabo bamugiriye akamaro kuri iyi si, na Yosefu azamo kuko byari bikomeye, kuko abantu bose bari bahahanye Yesu. Ariko uyu nguyu aravuga ati ngiye gusaba intumbi ya Yesu, nubwo nzi ko abantu bamurwanije bakaba banamwishe, ariko jyewe nkurikije uko nzi Yesu ni umwana w'Imana, ngiye gusaba intumbi ye nyihambe. Ikindi 55 kugeza 56 aravuga ngo abagore bavaga na Yesu i Galilaya batunganye ibihumura neza byo gusiga umurambo wa Yesu. Ndashaka gusoreza ahantu mvuga ikitangaza kindi cyabaye aha, ko bari bamaze gufunga iriya mva, bashyizeho ibuye, bashyizeho n'ibyo bita ubushishi, mbese n'ibintu bifatanya neza, byafatanyaga neza umunwa,
ibuye bashyize ku munwa w'imva, ku buryo mbese nta muntu wari gupfa kuvanaho iryo buye, kuko cyane cyane ko n'abasekere baharindishijwe. Ariko abagore ibyo ntabwo babyitayeho, ngo bahise batunganya ibihumura neza. Ndashaka kuvuga kuri iki kintu ndangiza, hari kuwa gatanu, ariko aya masaha abadamu bagiye gutunganya ibingibi bihumura neza yari amasaha yo kuwa gatanu nimugoroba, kandi mu by'ukuri isabato yari yatangiye. Mu yandi magambo, abadamu bishe isabato, ntibagomba kujya gutunganya ibihumura neza no gukora ibi byose mu gihe isabato yatangiye. Byerekana ko mbese abantu bose ku isabato mu by'ukuri hari ibintu bigenda byerekana yuko kuyubaka hatari byo, kuko abagiye bakora ibinyuranije nayo ntabwo tubona Bibiliya hari kibavugaho kibi, kuko na Yesu yakoraga ibitangaza ku isabato, n'abafarisayo bakamwikoma ngo yishe isabato. Abadamu rero nabo ntibitaye ko ari ku mugoroba w'isabato, ku isabato yatangiye, bahise batangira gutunganya ibihumura neza. Iyo haje agakiza k'Imana, iyo haje ubuntu bw'Imana, iby'amasabato n'iminsi mikuru n'indi mihango ntacyo biba bikivuze, ahubwo amaraso ya Yesu yonyine niyo afite agaciro. Iyo ureba amaraso ya Yesu, ureba Yesu ari gutumbiriye, ntabwo ibijyanye n'imihango n'amasabato ntabwo biba bigifite imbaraga, ahubwo amaraso ya Yesu niyo agira imbaraga. Agaciro ka Yesu gasimbura ibyo byose by'imihango, isabato n'ibindi byose. Ibyo ngibyo biramanuka, Yesu akaba ushyirwa hejuru. Mureke twimike Yesu mu bugingo bwacu. Yesu rero uyu munsi wa gatanu niho yapfuye, ariko turabatangariza ko nubwo atari ku cyumweru, ariko Yesu ntabwo akiri mu mva. Yesu yaje kuzuka. Urero turavuga urupfu rwa Yesu, ariko mu mitima yacu tuzi yuko Yesu yazutse. Yesu ni muzima. Ntabwo tuvuga Yesu w'intumbi, ntabwo tuvuga Yesu uri mu mva, ntabwo tuvuga Yesu uri ku musaraba, turavuga Yesu wapfuye ariko wazutse. Rero tubatangariza uyu mwanya, turagira ngo isi yose imenye ko dufite umukiza, isi yose imenye ko dufite Imana. Yesu Kristo ni Imana ikomeye, ni Imana turabihamije, kandi Yesu ni muzima. Ugomba guha ijambo gutya, Yesu ari kundeba kandi ari kunyumva. Nawe mwene data, Yesu ari kukureba kandi ari kukubona, azi ibyawe byose. Humura, mubwira ibyawe, mutakambire. Kwa dushyira ku ijambo kuri social media, kuri Facebook n'ahandi, tuvuga ngo Yesu nkuko wavuze ko birangiye uri ku musaraba, nanone vuga ngo birarangiye kuri coronavirus. Iki cyorezo nacyo mwami Yesu vuga ngo kirarangiye mwami, kirangize mu izina ryawe Yesu. Turakwingize Yesu, dutakambiye isi kuri uyu munsi wa gatanu, uyu munsi w'ipfa ryawe. Icyorezo mwami vuga ko kirangiye nacyo, kuko warangije ibindi, warangije ibikomeye cyane by'agakiza byagusabye amaraso yawe akameneka. Iki cyorezo ntabwo mwami Yesu, ntabwo gifite imbaraga zingana n'amaraso yawe. Turakwingize Yesu Kristo kugira ngo uhagarike iki cyorezo mu izina rya Yesu. Birangire kuri iki cyorezo nkuko wavuze ko birangiye cya gihe uri ku musaraba, n'ubu birangize kuri iki cyorezo mwami Yesu, kandi turagushimiye ko ubikoze. Hari icyo nanjye mvuga. Uyu ni umunsi udasanzwe mu mibereho y'abakristo, abemera Yesu twese. Uyu munsi wo kuwa gatanu twibuka urupfu rwe, tuha agaciro. Tuha agaciro kuko nzi neza ko abenshi ababiha agaciro cyane. Iriya saha igeze, iriya saha yapfiriyeho, benshi nzi ko babyibuka kandi ko bafata umwanya wo gusenga no gushima. Uwo ni umuhango mwiza dukora kandi ndawukunda kuva na kera. Iriya saha tuyiha agaciro, kandi buri gihe tumwereka ko tutakwibagirwa urupfu rwe, kubera ko mu rupfu rwe niho twatsindiye, mu gupfa kwe niho twaboneye intsinzi, mu kudupfira kwe niho twagiriye agaciro. Agaciro dufite tugaheshwa n'urupfu rwa Yesu. Ibyo rero ndabikunda cyane. Ijambo ry'Imana rero murisobanuye neza, ariko Yesu ndamukunda. Yesu ndamukunda. Reka nanjye mvuge kuri ibi bisambo bibiri yabambanywe nabyo. Ahandi mwahasobanuye kandi mwahasobanuye neza. Yesu ni umunyembabazi. Yesu ni umunyembabazi, kandi igihe cyose tumutakiye aratwumva. Nagira ngo nkangurire abantu bagiye batakira Yesu, nagira ngo nkangurire abantu gutabaza Yesu, nagira ngo nkangurire abantu gusenga, gusaba, gushima,
Yesu kumusaba kumwinginga. Yesu ni mwiza, sinzi uko namuvuga ariko Yesu ni mwiza. Ubu rero ibi bisambo uko ari bibiri mu by'ukuri bitwereka ko Yesu yanatweretse ukuri kw'ibintu. Ni ukuvuga ngo inzira ni ebyiri. Igisambo kimwe cyaramututse cyanga kumwemera kiramukoba, nyine kivuga ko kiramuhinyura cyane ngo niba uri Kristo ngaho ikize. Mbese urumva harimo gupinga bimwe biteye ubwoba. Ikintu cyitwa gupinga burya ni kibi, ni indwara mbi rwose pe, ni indwara mbi cyane. Ubwo rero cyarapinze kirihenura ariko nta cyabihombeyemo. Ariko ikindi cyagiriwe umugisha cyane, cyarebye Yesu kiramumenya, kimenya ko ari umwana w'Imana, kimenya ko afite ububasha, ngo cyarahindukiye gicyaha kigenzi cyacyo. Ngo nta soni, twebwe tuzize ibyo twakoze, ariko uyu nguyu yararengana, uyu nta kosa afite, nta cyaha yakoze. None nawe ugatinyuka kuvuga gutyo, aravuga ati mwami, aho ndahakunda cyane, mwami uzanyibuke ubwo uzagaruka mu bwami bwawe. Yesu aranyurwa, aravuga ati bidatinze uyu munsi turi bubane muri paradiso. Aho hantu rero ndahakunda cyane. Yesu arumva kandi agasubiza kandi agatabara. Kiriya gisambo cyaratabawe, cyahawe agakiza ku munota wa nyuma, cyahawe agakiza kibona ubugingo buhoraho. Aha rero narahakunze, ni ukuvuga ngo igihe cyose Yesu atanga ubugingo buhoraho, na hariya yari ari mu bikomeye ariko atanga ubugingo buhoraho. Ubu rero noneho ni muzima, ubu ari mu ikuzo rye, ubu arakomeye, ni ukuvuga ngo igihe cyose aratwumva. Nk'uko umukozi w'Imana rero yabivuze ku musaraba, yavuze ngo byose birarangiye. Noneho natwe tumubwire ngo arangize ibibazo byacu, arangize ibibazo byacu, kuko niwe wavuze ati mwese abarushye n'abaremerewe nimunsange ndabaruhura. Mwene data, ibikuruhije, ibihe uri gucamo, ibihe bikugoye, bibwire Yesu. Bibwire Yesu, arumva. Yesu niwe nshuti nyanshuti, Yesu ni inshuti iruta izindi, Yesu ni inshuti itaturambirwa, ntabwo ajya duhana, kandi adukunda urukundo rwiza, adukunda urukundo rwinshi. Yesu aradukunda. Umubwire ibyawe mwene data, ntutinye. Umwenda utabutse, umwenda ukingije hera watabutsemo kabiri, kugira ngo nawe wivugire. Gira icyo ubwira Yesu muri iki gihe, gira icyo umubwira. Arumva ni umwami, umwami udukunda. Gira icyo ubwira Yesu mu gihe cya none. Amen. Reka dusenge. Mwami Yesu, uyu ni umunsi ukomeye, uyu ni umunsi twibukaho urupfu rwawe, uyu ni umunsi twibuka ko wamanitswe ku giti, ukamanikwa i Nyabihanga, bagushinyaguriye, bagukubise, baguciriyeho imyenda ndetse bakwambitse ubusa. Mana, bagukoreye bibi cyane, bakwishe urupfu rubi, barakubabaje. Warabyemeye Yesu, warakoze. Turavuze ngo warakoze kubyemera, ni ibintu byari bikomeye. Uri ku musaraba watanze imbabazi, ubwira Imana Data ngo bababarire kuko batazi icyo bakora. Aho haratwigisha kubabarira Mana, ko tugomba kugira umutima w'imbabazi. Warakoze Mana, ku musaraba waravuze ngo byose birarangiye. Mana, ndingize mwami kugira ngo ibyo warangije ku musaraba ni coronavirus ibemo, nayirangire izina rya Yesu. Nkuko warangije byose, reka nayirangire kuri uyu munsi mwami. Twibuka urupfu rwawe, twibuka ububabare bwawe mwami. Ndinginze ngo natwe mwami utabara isi, wikize ububabare irimo. Mana nkuru, Mana nziza, kuko imibabaro yacu niyo wishyizeho. Niyo mpamvu twinginze cyane kugira ngo ibiri kubabaza abantu mu gihe cya none Mana birangire, kuko ku musaraba warabirangije, ku musaraba warangije byose Mana. Niyo mpamvu tukweretse abantu bose bari kubabara, bari kugeragezwa, bari mu gahinda bose Mana. Ibyo byose ngo birangize Mana, utanga amahoro kuri Imana. Urakoze rero Mana, urakoze kubw'ijambo ryawe. Reka rifashe imitima ya benshi, kandi no rukomeze gushyirwa hejuru. Amavi yose agupfukamire mwami, indimi zizatuye kuri umwami. Urakoze mutanga bugingo, ngaho icyubahiro kibi cyawe ibihe byose. Tubisabye mu izina rya Yesu. Amen. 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 Amen.